byiza cyane mwibwe mudukunda tuzanya makuru ariko aya makuru natwe amakuru natwe ashobora kuba ehe ane ubwoba ariko tugomba kuyababwira by the way tugomba kuyababwira kubera ko nibiri kuvugwa nange ndaza kuyababwira nitwara rika ngenda gakegake kugira ngo nange bitaza kugira uburyo binyigaranzura burya mwumva tubabwira ibintu kuri YouTube mukabona tugenda tubaganiriza ariko rimwe na rimwe hari igihe tuba turi muri risk zo kuba dushobora kuba twatabwa muri yombi n'inzego zibishi ya ni inkuru ndagira ngo mbere yuko wenda tugenda tuganira mbanze mbabwire ngo nimba utarakanda subscribe banzu ikande ariko nimba warayikanze duhe like ujye ukomeza no kureba ibyo tugenda tukugezaho tuba twara gushyira ama video menshi nimba ari yagucitse kanda kuri YouTube channel yacu ujye mu ma video noneho urebe ama video yose dushobora kuba twara gushyiriya inkuru nkuzaniye ni yo mugenzi wacu reka bariko mbivuga mugenzi wacu kuri ubu ngubu bakaba bamaze kumukatira cyangwa se kumusabira kubafunzwe igihe cy'imisi 30 wakibaza umugenzi wacu ninde aziziki baramufunga bamubaza iki ni inkuru giye kumva ndetse ukabasha no gusobanukirwa nimba we wageze hano ku Isanzure TV mwabanumwe nari ndimo mbabwira nizi YouTube zacu nubwo mudukunda nubwo tubaha amakuru ariko natwe tuba tugomba kwitwararika kugira ngo turebe neza ibyo tubaha nimba byuzuje ubuziranenge nawe injiri y'urubanza ariko natwe nago burya ari shyashya reka mbageze iyi nkuru mbazaniye ngira ngo harabagiye babyumva mu makuru yagiye atambuka mu buryo butandukanye abanyamakuru bamwe bashinjwa kudakora kinyamwuga cyangwa se kugira ibyo bakora bitare bitujuje bitubahirije amategeko kuri YouTube bagiye batabwa muri yombi bakanakurikiranwa kuri ubu ngubu rero hari umunyamakuru ugiye kumenya muri iyi nkuru urukiko rumaze gutegeka ko akatirwa cyangwa se afungwa iminsi 30 y'agateganyo azize YouTube nk'abantu umwe nabwo ibintu biba byoroshye nubwo mwumva tuvuga ariko burya ntabwo byoroshye ariko twe tuzakomeza tuvuge kubera ko twe nta kibi tuvuga tuvuga ukuri nk'uko kuri twige rero ni mu nta mpungenge zihari na nkeya reka twigendere ku nkuru mpuzaniye urukiko rwategetse ko niyo nsenga ukoraga video zo kuri YouTube afungwa iminsi 30 y'agateganyo wakwibaza uyu munyamakuru byagenze bitubundi cyangwa se n'uruhe rukiko rwa mukati y'iminsi urukiko rwibanze rwa Kagarama rwategetse ko niyo nsenga Diodone witwa Cyuma akaba afite YouTube channel ndashatse kuvuga hano kubera ko ntago yatwishyuye nago yo YouTube channel yonyivuze nagende yo YouTube channel ikabikorera nyine kuri YouTube ya ikorera kuri YouTube kuri ubu ngubu rero akaba yasabiwe gufungwa iminsi 30 y'agateganyo ariko YouTube channel yasibonyivuga rekanyivuge YouTube channel yerekanyivuge kugira ngo kuri kose kujya hagaragara urukiko rwibanze rwa Kagarama rwa Katia niyo nsenga Diodone witwa Cyuma ufite Ishema TV ikorera kuri YouTube kwafungwa iminsi 30 y'agateganyo kubera ibyaha akurikiranyweho wakwibaza ngo ni ibiye iyo byaha akurikiranyweho ibyo byaha akurikiranyweho ni ibyaha birimo kwiyitirira umwirondoro kwiyitirira umwirondoro impapuro mpimbano ndetse no kwigomeka ku byemezo byafashwe n'abayobozi nibyo ngibyo nibyo akurikiranyweho niba utabyumvise neza ibyo akurikiranyweho yubitwa Cyuma ufite Ishema TV yasabwe gufungwa iminsi 30 y'agateganyo akurikiranyweho ibyaha byo kwiyitirira umwirondoro impapuro mpimbano ndetse no kwigomeka ku byemezo byafashwe n'abayobozi ngayo nguko bamutaye muri yombi akurikiranyweho ibyo byaha ariko nawe yari mugenzi wacu ukorera kuri YouTube. Niyo nsenga yatawe muri yombi ryari. Uyu niyo nsenga yatawe kuri yo muri yombi ku itariki 15 mata 2020 kubera kurenga ku mabwiriza yashyizweho mu kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus nk'uko amakuru dukesha igihe abivuga. Umushoferi we yafatanywe ikarita imuranga nk'umunyamakuru yahawe na Niyonsenga Diodone kugira ngo azajye amutambutsa mu nzira
nk'umunyamakuru kandi atariwe. Mwagize ngo biroroshye se? Nago byoroshye, nago byoroshye. Eh burya mujye mutureba muvuga mutariko aba bantu nabo bari gukora akazi gakomeye cyane. Niyo mpamvu ngusaba ngo kanda subscribe ukagira ngo nibindi. Jya kanda subscribe bajye badu mudushyigikire, kandi subscribe twikomereze dutere imbere, ariko tuvuge n'ukuri cyangwa se tuvugishe n'ukuri, dukore n'ibijyanye n'amategeko. Ikintu cya mbere rero ubusabwa no kwikandira subscribe, ubundi tukikomereza tukaganira kugira ngo amakuru ajye akugereraho ku gihe. Turacyari kwiganirira kuri Ndiyo Nsenga watawe kuri yombi ku itariki 15 Mata 2020 kubera kurenga ku mabwiriza yashyizweho mu kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus. Nibutse ko turi ku Isanzure TV. Umushoferi we rero nawe yafatanywe ikarita imuranga nk'umunyamakuru yahawe na Niyo Nsenga Dieudonné kugira ngo azajye izajye imutambutsa mu nzira nk'umunyamakuru kandi atari we. Urumva ibyo ngibyo nabyo ni bimwe mu byakurikiranyweho. Mu kwa kane ubwo abacamanza basomaga umwanzuro ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo bavuze ko ubushinjacyaha bwerekanye neza ko ibyaha Niyo Nsenga akurikiranyweho bikomeye, bityo kagomba gufunga iminsi 30 y'agateganyo. Ni ku rukiko rwabyanzuye. Niyo Nsenga ntiyigeze agaragara mu rukiko, ndetse nta n'umunyamategeko yari afite. Aramutse ahamwe n'ibyaha ashinjwa yafungwa imyaka nago ibi bintu byoroshye. Yafungwa imyaka ingahe? Yafungwa imyaka igera ku 10. Umushoferi we nawe agashinjwa gukoresha inyandiko zitari zo. Inkuru ivuga ko Niyo Nsenga rero tigeze agaragara mu rukiko, ndetse nta n'umunyamategeko yari afite, ngo akaba aramutse ahamwe n'ibyaha ashinjwa yafungwa imyaka 10. Umushoferi we nawe ngo ashinjwa gukoresha inyandiko zitari zo. Ngayo nguko ibyakurikiranyweho. Amakuru akomeza avuga ko undi witwa Nsengimana Toneste ufite urubuga rukorera kuri YouTube rwitwa Umubavu TV, urukiko rwategetse ko ari we. Aya, rwategetse ko ari umwere ahita arekurwa. Uyu we yarusimbutse. Yarusimbutse ariko mbere yo kurusimbuka burya ba YouTubers bagenzi banjye twajya tugerageza gukora content nzima cyangwa se tugakora n'ibintu bitanyuranyije n'amategeko, tukubahiriza amategeko duhabwa n'inzego z'ubuyobozi, kugira ngo ibitwita ko ari ugushimisha abakunzi bacu, ari ukugeza abakuru amakuru ku bakunzi bacu, ari ukubasusurutsa, kuba entertaininga, kuba educatinga, kuba informinga. Ngira ngo intego yacu nuno nibyo byose, ku informinga, ku entertaininga, ku educatinga, abatumva icyongereza no kwigisha, gususurutsa, kumenyesha, ubwo no gutanga amakuru. Ibyo byose nibyo dukora. Mu gihe rero tubikora buriya byakabaye byiza igihe tubikoranye ubunyamwuga. Ubunyamwuga kugira ngo ibyo bintu bitazadukoraho cyangwa se bitazahabanya n'umurongo w'igihugu dukoreramo, kandi burya kubahiriza amategeko nicyo cya mbere. Nsengimana rero yarakurikiranyweho. Twatumaze kukubwira kundi witwa Nsengimana Toneste ufite urubuga rukorera kuri YouTube rwitwa Umubavu TV, urukiko rwe rwa mugize umwere ahita arekurwa aritahira yigiriwe mu rugo rwose n'umutima mwiza cyane. Nsengimana yarakurikiranyweho icyaha cy'uburiganya nyuma y'uko yahuje abaturage abizeza kubaha buri muntu amafaranga 20,000 by'amafaranga y'u Rwanda, maze akabafata amajwi ndetse n'amashusho babeshya ko babonye inkunga y'ibiryo byatanzwe n'umuterankunga uba mu mahanga agamije gusabisha iyo nkuru inkunga mu nyungu ze bwite. Icyo nicyo cyaha yarakurikiranyweho. Ariko yagizwe umwere nk'uko twabikubwiye haruguru, ubu yarekuwe yatashye, ariko yidegembya niko babivuga, babyita kwidegembya. Abacamanza bavuze ko rero ibimenyetso byatanzwe n'ubushinjacyaha bidahagije ku buryo yakomeza gukurikiranwa afunzwe. Ubushinjacyaha bwahawe iminsi 5 yo kujuririra icyo cyemezo nk'uko amakuru nyine akomeza bitangaza.
ngayo nguko uko byifashe kuba YouTubers ndetse no kubakorera kuri YouTube babagenda bashyira amakuru ntago babyoroshye umwuga w'itangazamakuru ariko reka twishimire ko ubugenzacyaha buzakora akazi kabwo neza hatabayeho kurengana cyangwa se ku buri wese akabona ubutabera nk'uko bigomba na uburenganye cyangwa se ngakora ibinyuranyije n'amategeko tunashimire ko umwe mu bari bakurikiranwe yarekuwe kuri ubu ngubu akaba agomba gukurikiranwa ari hanze kubera ko ibimenyetso basanze bidahagije muri rusange ngaya makuru nari nkuzaniye ngushimira cyane kuba wahisemo kudukurikira kandi subscribe niba udukunda niba utanadukunda ariko kandi subscribe rega ntabwo ari ngombwa kuba udukunda ariko twizeye kudukunda kandi subscribe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza cyane gushimira cyane kuba waduhaye umwanya wawe niba rero warukurikiranye inkuru komeza gukurikirana ibindi biganiro byose Sanzure TV kugezaho muri rusange gushimira cyane kandi ukomeza kugira ibihe byiza amakuru yo aza buri kanya ciao.